Bahi kazi narone mu kiganiro muranga cy'uyu munsi. Ngi ndope senga bikizere mbiye kubana. Twaganira ibintu byinshi bitandukanye muri iki kiganiro. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe uko warwanya gukomeza gutekereza ibijyanye n'ibitsina. Ese waba warabaswe no gukomeza gutekereza mu mudahuje ibitsina? Wumva mwaryamana. Birashoboka ko wenda bikubera ikibazo hari nibuka kwicira akazi n'ibindi. Siwe wenyine. Hari umusore witwa Micheli wavuze ko buri gihe abatekereza abakobwa ndetse niyo baba bari kumwe. Aravuga ngo yarashobewe rwose ngo nigiye kwerekeza ibitekereza ahandi bimunanira. Ese nawe uhora utekereza aho mudahuje ibitsina nka Micheli? Niba ari uko bimeze, ushobora kuba wumva umeze nk'umuntu uri ku rugamba uhanganye n'ibitekerezo bye, bityo ukumva guhangana n'ibitekerezo byawe biganisha ku mibonano mpuzabitsina ari nko guhangana n'abasirikare b'abanzi. Micheli yaravuze ngo hari igihe utwarwa neza n'ibitekerezo nk'ibyo, bikaba byatuma ureka inzira wateganyaga gucamo ugamije gusa kureba umukobwa mwiza cyangwa ukazerera mu iduka nta n'icyo uteganya kugura kugira ngo gusa ubone uko witegereza umukobwa. Zirikana ko kugira ry'ibitsina atari ko buri gihe biba ari bibi. Imana yaremanye umugabo n'umugore irari ry'ibitsina kandi bagomba guhaza iryo rari mu buryo bukwiriye ari uko bashyingiranwa. Iyo utarashaka, hari igihe ushobora kugira irari ry'ibitsina ryinshi. Niba bijya bikubaho, ntugatekereze ko uri umuntu mubi cyangwa uri umuntu urangwa n'ingeso mbi. Oya rwose, ushobora kuba indakemwa niba ari byihisemo. Kugira ngo ubigereho bisaba ko wigenzura, ukirinda guhoza ibitekerezo kuba mudahuje igitsina. Wabigenza ute? Mbere na mbere, genzura inshuti zawe. Iyo abanyeshuri mwigana batangiye kuganira ibintu biganisha ku bitsina, hari igihe ushobora kugwa mu mutego wo kugira icyo bivugaho kugira ngo gusugaragaze ko utandukanye nabo cyangwa se ntawe utandukanye n'abandi. Icyakora ibyo bintu ntacyo byakumarira, ahubwo byatuma kugenzura ibitekerezo byawe birushaho kukugora. Ubwo rero icyaba cyiza ni uko wahaguruka ukigendera kandi ntiwagombye guterwa n'isoni nabyo. Akenshi uzajya ubona uburyo bwo kugenda bitagaragaye ko wigize umukiranutsi cyangwa ubaho urwaho rwo kugusereza. Irinda imyidagaduro iri mu bwiyandarike. Birumvikana ko filime zose cyangwa imiziki yose atari mibi, ariko rero imyinshi mu myidagaduro yo muri iki gihe ibigamije kubyutsa irari ry'ibitsina. Ibyo namwe murabizi. Ingeso yo kwikinisha. Hari abo mu rubyiruko bikinisha bagamije kugabanya irari ry'ibitsina bafite, ariko ibyo bishobora kugukururira ibindi bibazo bikomeye. Kwikinisha bishobora gutuma uhinduka imbata y'ibyifuzo byawe. Ikintu kimwe gishobora kugufasha guhangana n'iyo ngeso ni ukugira ubibwira. Subwo wabibwira nde? Ushobora kubibwira inshuti yawe magara. Nanone kandi umubyeyi wawe ni umwe mu bantu ba mbere wagombye guhitamo kubibwira. Ushobora no kubibwira undi mukristo cyangwa se umuntu musengana cyangwa inshuti yawe wizeye ku buryo wabimubwira. Ushobora gutangira umubwira uti, nashaka kukubwira ikibazo kimpangayikishije cyane. Hari bagenzi bawe bagiye babivuga kandi bavuze yuko byabaruhuye rwose ndetse ko batongeye kugira icyo kibazo. Genzura ibitekerezo byawe. Icyanyuma kandi ushobora gukora ni ugutegeka ibitekerezo byawe. Tegeka umubiri wawe kandi ugomba kuwutegeka nk'uko umuntu ategeka nyine. Niba ubwiye umubiri wawe ngo umubiri wanjye yitekereza ibi, ibyo ugomba kubitegeka nk'uko waba uri kubwira umuntu mugenzi wawe umubwira ngo nkorere ibi. Uko yabikora nawe ari kutoza umubiri wawe kujya uwutegeka maze ukagukurikira. Nukurikiza ibyo ntituvuze haruguru, byenze bikunze uzabasha kurwanya ibitekerezo byerekeye ibitsina cyangwa se kugira irari ry'ibitsina ryinshi rishobora kukugusha. Ngenda icyizere, Hope Sengabo, naho ubutaha.